Ariko wiruka inyuma y'iriya mbwebwe kubera iki? Ariko papa Rameki, untererana kubera iki? Ariko mama fi, buri munsi amafaranga, amafaranga, kubera iki? Ariko ke, urakomeza gutesha umugabo mu mutwe kubera iki? Kuba uri murumuna wanjye bisobanuye gusuzugura umugabo kubera iki? Ariko uzi byose niwe mporera kubera iki? Ariko sister, ugenda umvugira amabanga kubera iki? Umutindi nkawe akundana na musaza wanjye kubera iki? Ariko mabuja, ko nkukubira amasafuriya, nkagukoropera, ntushime kubera iki? Lameki, hari ikibazo njya nibaza: ni gute umugore ashobora guca inyuma umugabo we kubera iki? Niko keza, kuva nta gushaka ntabwo ndishima n'umunsi wa rimwe kubera iki? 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 Kagira inkuru korare. Uramukiye gatsindwa, bamuzaniye inkuru. Kagira inkuru, dore ko nawe ugira amakuru ujya hepfo. Ko se uri kunsunika wakagera tukicara? Ariko marisha. Ah, se reka nkubwire mbwira. Ntabwo mbona, ariko se wa mugani mukobwa? Ariko se reka kunyicira ibintu. Mbega utu tubara washyizemo se? Gatuma umugabo asanga byapfuye, ariko nawe waba witeguye. Ndese umva, urambona, ariko nawe. Mwese izi ni za diridi baguze. Urumva, urumva, turi babikanyaze turi. Ariko si ibi biziriko wishyizeho? Ariko izi ni inkuru z'aba baturage ngo nzareke gutega ubutambaro, nanjye nambaye direde. Izi ni zo bita diridi. Koramo gake we. Noneho ma, nta muntu wo gukira. Bari babona. Ubu rero ugiye guhita uvuga ngo bakoreshe inama. Oya, iby'inama se jye nakongera kubiteza jyewe mu baturage? Jyewe kura kwikoresha no kujya kubereka ibi bintu nasutse nkajya akundi we, wabwira mudugudu tugakora inama itunguranye. Ariko se muzajya mukora inama kubera icyakugezeho? Ariko ma, nawe mbamo ari ugukabya. Ubwo ejo nuteka inyama koresha inama, nugura ihene koresha inama, wenda ujye winyuzaho muri aka gace kose, urabona mu rusisiro uhahera ubahamagara ati: "Muze, nishyizeho diridi." Ziba! Diridi. Ako ntazi ko hari igihe ukabya. Ese ko urwango muzakoresha inama, ibyiza si uko wahera mu Kunyera amakuru rusisiro. Akuzanye iby'amadirede n'ibiki bireke. Nyine. Utabaho ndakaza, utandakaza mani. Umva se bamubwiye, Ozira araza. Ye! Araza ubwo nyine. Uyu munsi? Iyi. Ubu nindambwe ngo nisikishiko. Umva, yarayambwiye ngo araza. None bagiye gusanga nkeye mari. Ese ni wari ari kureba cyangwa ni njye? Erega yadushoyemo menshi, yadushoyemo menshi. Ubu nashyushye. Kagira Hano yanjye nari mukumbuye cyane, namaze kurambirwa iriya nzu. Rega mwana wanjye, uziyakire. Ariko none azamitana we, uzi ubundi twari twarumvikanye ko nzajya ndya biswi imwe ku munsi, ubu noneho naryaga eshatu kugeze se gutyo. Wowe ntabwo wasonza ugakora mu byawe? Se no kubona ari umuzungu kumba aragera. Uziri se buriya, Uziri nta nubwo akunda ibiryo. Uziri uzi ko yajyaga azana cya kindi bacyita igifuka, igishashi cy'imigati, akakinereka imbere ngo mari iratirire. Ariko mama we, mari urya akagati kamwe hamwe nawe n'umukobwa wawe, urya akagati kamwe. Buriya agatinyuka ukasa mukamiragura ukamiragura, kandi uzi ko mukundana. Ehe, umugore si wariye, ubwo naba ntariye nkajya ngiye guhinga nkabishobora. Ko mbona ari umuntu w'inzobe? Oya. Karibu, arafunguye. Ntabwo hakinze. Karibu. Ariko nawe leta nawe. Wari umeze ute? Narimeze neza. Yewe, noneho wabaye umuzungu. Cyane. Muraho mwana we. Uraho mama. Mari, ni karibu, tubahe karibu mu nzu. Murakoze. Chéri, zara ngo utwaze. Chéri, ikintu ari cyiza. Uzi ko wagira ngo uri umugabo kare. Namwe muba mufite igikabyo, eh? Ni karibu chéri. Karibu ukumve. Maze ndabona warabaye umuzungu nanone. Yewe, barakunjyana. Nk'ibisanzwe, ariko nawe ndabona wabaye keza, chérie. Mama, none se niba mugiriye inama se ngo? Oya. Agomba kuba umusirimu reka. Udufaranga bohereje hari ukuntu nabigenje. Ah, ni neza kabisa, ndabona ari perfect. Ariko nari ngukumbuye cyane cyane cyane. Sure. Cyane. Uri bubinyereke. Uzi rero aho nyine mwaragiye namwe muratinda, baratinze cyane. Mama, ntabwo byari byoroshye. Birumvikana. Gusa twagezeyo amahoro. Umubyeyi twaramushyinguye, urebye ntabwo utagize, so Imana inakire mu bawe gusa. Uzi wivuga ngo ni amahoro, mwaragiye ku rugendo nka ruriya, mwaragiye gushyingura. Ndavuga nyine twagezeyo amahoro, nta kintu cyabaye, umubyeyi twaramushyinguye, nyine Imana imwakire. Ako niko kana gato yasize se? Uyu ni sister wanjye, bamwita Kariza, bajya kumwumva, dore n'uyu nguyu. Barasa gisozi, barasa rwose. Abantu b'iwabo bose ni beza. Ni ukuri pe. Mbese chérie, yewe inzara irabishe. Oh, nta kibazo, nta kibazo. Mbakiriza iki? Oya, bareke, ndagenda mbakirira iwanjye. None se haba si iwanyu, si mu rugo? Oya se, bamwakira mbere yanjye kera byagaragara nabi. Okay, nta kibazo, ntimwigore mama, ntimwigore, nta kibazo. Ni ukuri kw'Imana, mabuja wanjye yajyaga amemba neza, Imana imwakire. Inde nyakobusha ahise nyakobukwe? Nari nibagiwe. Ntacyo kwiheranwa n'agahinda, ibintu byabaye biba byabaye kandi nta ruhare Chérie, tubifitemo. urugendo Nta narabasengeye. kintu cyambabaje nko kuba ntaragiye gushyingura uriya mubyeyi. Sima, wowe wari kujya mu ndege. Ariko indege niyo kibazo. Murabyihanganira nyine, hagiye abantu bake bashobotse, kubera ko ayo matike icyo tugenda twese ntabwo byari gukunda. Gusa byagenze neza, dore mushiki wanjye niwe wari umurwaje. Mwana wa, ni wowe yaguye mu maboko, umwana wa. Ari. Mwana wanjye, uzi kugira ngo umubyeyi agupfire mu maso, mwana wa? Twaramenyereye. Ese umubyeyi arambabaje. Simbabeshye, iki kiganiro se mushaka kukigarura kuko? Ahubwo ma turigendeye, chérie, kari tugende nk'ejo. None se kuri fraîcheur zawe zije? Harya nari mbyibagiwe. Reka gutwaza basi. Oya, ndagufasha chérie, ndagufasha, uze aha, ntabwo ari mu rugo. Nanjye nakurishije ubusirimu, waransanze muri iki cyaro. Ese chérie, wabonye ko mama yashyizeho dread? Dread. Wa. Abana mwerega. Uraberewe. Tuba tugomba gusirimuka. Modera chérie. Aho se abana banjye? Chérie, mesite? Meze neza. Ndabona change. Ntabwo uri kubibona se? Ndabona atari gusa kabisa. Ujya kuvuga uvuga ngo mfishe amafaranga ubusa, none nayirebe. Izi nzugi gute, agatekerezo kavuye he? Rero ntabyo uzi ukuntu wagendaga ubimbwira byose, naragerageje ndabyubahiriza, usibye amafaranga nyine yakuyemo nkakoresha uyu musatsi, ariko ibindi byose navuze ati reka mbikore nk'ubutungure. Ariko nyine na mama yangiriye inama. Izi nzugi ubu ziri sérieux, chérie? Rero. Maze kuba umunyabwenge. Reba rwose. Kariza riri ko mbona? Kariza? Mubona. Ariko wasaga ari ukubera umunaniro, aracyaryamye. Sha, buriya cyane twagize urugendo runini rurerure cyane, kuva Kenya, kuva Tanzania ujya muri Kenya ukagera n'inaha, ntabwo byari byoroshye. So narembutse ukuntu tuganira, nari ndushye. Oh, na Kariza yari aho ngaho, mbura ukuntu dutera story twisanzuye. Chérie, nari nibagiye kukubaza, mama mwamushyinguye? Mama se sha, ntabwo byari byoroshye. Twageze muri Kenya dusanga biragoye kuba twahamushingurira, biba ngombwa ko tujya muri Tanzania, niho byatworoheye, turamushyingura, byagenze neza, biba ngombwa ko tugaruka gusa. Na n'ubu ntabwo ndiyumvisha ko mama yapfuye. Ntugakunde kuzana ibya mama cyane kuko, oh, nariyakiriye, nta kibazo. Na n'ubu ntabwo nari niyumvisha ko mama yagiye nyine, gusa Imana izamwakire. Oya chérie, ni ibintu bibaho, urupfu ni urwa twese, igihe cyageze kirarurumba kubyakira. Gusa nyine nateraga akajisho nkabona nyine hari ikintu cyahindutse aha ngaha. Ibi niba bivanye mu mutwe wawe urabikora. Nyine ntabwo ari njye njyenyine wajyaga wohereza amafaranga, mama nawe akambwira ati ntuyapfishe ubusa, bigenze gutya na gutya. Usibye nyine amafaranga nafashe nkakoresha umusatsi, andi yose urabona ko buriya no muri botike nugeramo uzabona impinduka. Wow, cyakora utangiye kuba umugore kabisa. Nka biswi narazigabanyije, nsigaye ndya. Amabiswi ubu ntuzayimarira kweli? Ngiye nkunda biswi. Cyakora nahise nkakwereke uri bon appétit. Gusa ukomeze wihangane, aho mama wawe atari nzahaba. Aya chérie, nta kibazo, ntubizi ndagufite reka, nta kibazo. Mbese wagiye kubyutsa mushiki wawe nawe akagira icyo ashyira mu nda? Kamvugane nawe numva umwe by'amabiswi yawe. Yewe, nsigaye naranazigabanyije, ahubwo menya agiye kurwara. Noneho ko nzindukiye. Ahubwo se njyewe ikibazo mfite cy'amatsiko, ubwo uri mu bintu by'amasuku n'ibyo bintu, habe no kubishyiramo agatambaro wagejeje inyuma. Mvaho uburira ubwenge, njye nongera kwikoza igitambaro mu mutwe? Ahubwo wowe wajya uba umusirimu, uzajya uhora uteze ibitambaro bazafureshere umugabo wawe yakunze. None se ko njya mbona wa mugore wa diridi nawe ujya uzivugira, ko mbona iyo ari mu rugo ashyiramo agatambaro, nkaba mbona wabisohoye hanze, ubwo iri vumbi ryose biki? Bariya nuko ari abaturage, dore utuntu tw'abasirimu bashyiramo iyo bari mu rugo nuko. Nawe warisobanukiwe. None ariko mama we ntabwo uzi ibintu byambayeho, simvuye hano wongeye kwakira umugabo wanjye, uriya mukobwa nyine. Ejo se byagenze biteze? Buriya ni uko Ozili yambujije kugaruka, naraye numva umunwa uri kurya, nararanye amakuru. Mwana wanjye koko. Ngire gutya ngo ndatetse. Ngaho se ukanuza uruhuke. Umva, ntabwo njya ndya ibitoki. Ende se Ozili? Uriya mukobwa ye. Oya oya, Mari. Ngeze kandi ubwo nari ntako nari nagize, mvuga ngo reka nshyiremo utunyanya, dore nari nasoromye na twa tubogeri tuba ku rugo, navanze n'amavuta yanjye, uzi ko napfa gukaranga iwanjye, ndazanye ndakaranze, ntako nagize. Ntabwo ngenda ndya ibitoki. Ari inempfaguza. Ozili aramubaza uranywa iki, barabuze ngo iki, sinzi ibintu yavuze by'indimi natazi. Namubwire none se wakuzanira agafanta ngo sinkagejejeho, ntabwo njyanywa kano gasa gutya. Si uriya mukobwa wundi uramuzi? Oya Mari, twumvikane, uriya mwana nabonye mwiza kuriya. Ma ukari agakobwa ni agake. Mwana mwiza muremure ushinguye neza usa na musaza we. Buriya rero impamvu ashinguye kuriya ni ugushikora kubera umururumba, aragenda amera ngo uzi ndagira, uzi ko najyaga kurya umugati akabanza akawukatamo kabiri, ni nka mama we, amafiriti n'amanyama yarayabaraga gutya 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 gutya, nkaba natanajabura ngo ndye. Kuki ejo utanciriye isi ngo mwemeze nawe nk'ibyo nakoreye nyina? Ndakubwiye ngo ni intare yari yicaye mu nzu, agira amahane nkayisatura mama we. Buriya naramubonye ngira ubwoba, ndavuga ati waba naje no kudukubitira. Noneho nyina yaribyaye. Nawe wumva yaribyaye nyine, none se urumva byagiye buriya mukobwa. None buriya uzi ukuntu yirya, ahora ahantu ryandi Ozili yambwiye ngo muri sauna buri munsi ajya, buri munsi ajya. Kandi Ozili yarambwiye ngo ni ahantu umuntu yota, ngo yota ngo umuriro, ngo akivumbika, ngo umuriro, ngo akamera neza, agasa neza. Umva Mari, nabo ni abaturage, nabo bacana kumwe bakota. Kandi wumva ari ahantu hatuma abantu baba abazungu, ko ariyo mpamvu ari n'abeza. Ozili yarambwiye ngo ni ahantu bagenda ngo bakivumbika, ngo umuriro ukabajyaho, ngo bagasa neza, ngo ibyuya ngo bikabava. Bambaye iki ku mubiri ku buryo batari bushyeze? Ntumbaze, ngo ibyuya bikava. Njye Ozili yanyemereye kunjyana, ahubwo ndaje nanjye nibera umuzungu w'ino karitsiye none. Garukiraho, garukiraho Marita. Iki? Twaravunikanye kandi ubona ko dutangiye no gusirimuka. Ubwo rero utangiye gufa kuko ngiye kwibera umuzungu. Oya, ariko ibyo byanshimisha kurushaho nanjye kuba nagira umwana w'umuzungu. Ahubwo umva, Uzamubwira ngo mujye kota, uzamubwira uti na mama afite imbeho. Tujye Tugiye kuba abazungu.